Tuno mwanya kiganiro kisesengura makuru turagaruka ku makuru yavuzwe none Kongo rero ibyo ngibyo nibwira ko ihita ibona itikarita zacu twasicanze neza wa mwenda wera wa u Rwanda twawe Izo controversy birimo kuvuga ku gusubirana nyuma ngabo z'u Burusiya cyukuri urebye agatuza ka Ukraine no gwashiramo NATO ugashiramo n'iki n'iki Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatano kuri Primo Media Rwanda Benshi mu bacu batanga ubuhamya Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana Mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye Mwabyiyumviye Ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kumukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquid hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0780782730 Everlife icyizere cy'ubuzima twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza mwese abadukurikiye nge ni Jean Dodier kandi ni Jabo ndi kumwe na Yves Nkuye mu ruge Yves Karame wa gatanu mwiza isabato nziza umunsi w'umunezero haleluya amen kuvuga makuru ni nona no kuririmba ni nona kwazi umpakanya nkuko tuwe twinjye mu gihe cyo gusenga nkaririmbira abantu banyagakiza muri bibisi yugarijwe umwuka kamanuka kumva ibyo umwuka abwira amatorero nkavuga ni hende umusirikari wa Yesu wo mu rwego rwo hejuru uri generali we oya uri kaporali we hende umusirikari wa Yesu wo mu rwego rwo hejuru haleluya amen ashaje kuririmba mwana kuririmba n'ukuri wahatana na Dori Mbogo anyways urwanda rwoherereje abo muri gazi mfashanyo niyo makuru tugiye guheraho turebe uburyo dibu yashyikirije Uburundi bukeye neza ukekwaho kwiba banki agatorokera mu Rwanda turaza kureba uburyo abanyamerika baba mu Rwanda baburiwe kubera umutekano muke General Orgungema wa Gabo herutse mu Rwanda nawe ari i Burundi hanyuma ingabo za East Africa ziri muri Republika ya Demokarasi ya Kongo zo zahawe iminsi irindwi yo kuba zakwisubiraho muri operasiyo yazo bitaba ibyo zigahita zisabwa kuva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ni muri Nigeri Mohamed Bazoum wahiritswe ku butegetsi yafashwe agiye gutoroka igihugu abahiritse ubutegetsi baravuga ko bishobora kuba byari bigiye kugirwamo uruhare n'igihugu cy'amahanga batigeze batangaza turareba kandi uburyo Amerika ngo itazemera ko Isiraheli na Ukraine bitsindwa mu ntambara birimo Isiraheli muri Hamas naho Ukraine irimo irahangana n'u Burusiya Ive Kadame abantu bari kujya forex ku kurangura ntabwo abampamagara bambwira ko bari gushaka kujyo baraba benshi ariko hari abari kumvugisha ahubwo ngiye ntabwo ndabaza muri forex nimba abantu bacu bari kuhagera ariko bagiye nujya no kurangura muri forex cyangwa kugurira ujye ubabwira uti urukundo mbafitiye ni neza mbazaniye nabivanye kuri Primo yego media Rwanda forex rero ni kwa gadi na ahantu hariya mu mugi dukunda kubabwira munsi y'isoko ryo mu mugi neza hateganye ni garaje rya Surfo baranguza umuceri inzoga by'umwihariko za likeri yego amoko yose y'umuceri abantu bakunda mu amoko yose y'inzoga Tanzania ibintu nk'ibyo hanyuma bakanaranguza amavuta bakanaranguza amakaroni yego bafite za umuntu bafite amata bafite na ba bantu mushaka kurangura ibishimisha abana di yego biba bihari byinshi harya za twatuntu barya egorirosi ibintu nk'ibyo ngibyo na za winazi zirahari ku bwinshi mushobora kunyarukirayo ikindi ntabwo ari ngombwa kwirirwa ujyayo rwose ushobora gufata telefone yawe ukabahamagara ukabwira uti rero ngende umucuruzi witwa Yves Nkuye mu ruge merereye hano irukumbere mu karere ka Ngoma icyo nifuza ni tone ebyiri z'umuceri uti nyuma ya tone ebyiri z'umuceri murampa amakarito ijana y'amakaroni nyuma yaho murampa wenda amakarito y'inzoga izi n'izi murampa za energy murampa
za didosi twavugaga hanyuma mubipakire mu modoka mubinyoherereze hano irukumberi ahantu wenda yitwa mu kagari ka Rwintashya bagatawe kugeza byakugera ukavuga uti nkurikije urutonde rw'ibyo nabahaye reka nohereza amafaranga cyangwa nohereza sheke barambwiye ngo nokopa barakopa iyo bazi iyo murambanye baragukopa ariko mutumba tuvuga ibyo by'amakarito n'amatoni n'amatoni ngo mugire ngo nabo bakiriye gusaba ha shobora kuba wishakira icupa rimwe rya konyagi none rikana nabo bivuge mwizina kubishakira icupa rimwe rya konyagi yego kuvuga uti ninjya kurigura kuri hoteli kerikonke baramenda kandigura yari ku kirango cyangwa muri karitsiye naho barahenda wabunyuze mu mujyu ukavuga tariko numvise iva mu rwego upfa rwose uzagende nkugiye kurangura ntabwo bagira mati kubabwira uti nje kurangura icupa rimwe rya konyagi bahita bakwihera shobora kwishakira agakarito kamwe ka makaroni bahara kwihera cyo koza sinakubeshya ngo uzagende wabwira uti ndashaka ka gakaroni kamwe ka 500 nanone icyo gihe uri kubyiga abandi bakiriya baje kurangura ariko agakarito urakabona rwose nga Forest kwa gadi na nimero yabo ntigoye ni 0784 0784 52 32 32 hari uko nimero nzi mu mutwe 0784 52 32 witabwa n'ijwi ry'umukobwa ryiza cyane ibyo mu byo bacuruza ntibirimo twikomereza ya urwanda rwoherereje abo muri Gaza imfashanyo ngira ngo nibwo ku munsi w'ejo twavugaga ko abaturage batuye hari ya muri Gaza umuryango wabibumbye watoye umwanzuro ndetse bemeranya ko bakwiye gutabarwa bagahabwa imfashanyo mu buryo bwihutirwa u Rwanda rero nk'igihugu kizi abari mu kaga uko bakeneye imfashanyo kiri mu bya mbere yatanze imfashanyo ni imfashanyo igizwe n'ibiribwa igizwe ndetse n'imiti yagezeyo inyuze muri Jordania ubwo ndakeka ko itaragira muri Igaza ariko bwageze muri Jordania biroroshye ko nahari izahagera kaba yagiye mu ndege y'u Rwanda cargo cyangwa se indege nini itwara imizigo ya Rwanda yego ndabibona mu buhe buryo ndabibona mu ndorerwamo yuko u Rwanda muri aya makimbirane ari kugenda ahuza isi bice by'isi hari uburyo ruri kugera kugira amatirite yo kwambara impuzombi. Ejo nitwabonye rwihanganyisha Isiraheli kubitero. Uyu munsi General James Kabarebe yakiriye ambasaderi wa Isiraheli mu Rwanda mu rwego rwo gufata mu mugongo abavandimwe bo muri Isiraheli. Ariko ku rundi ruhande u Rwanda rwohererizana na baturage bo muri Gaza nibyo yarukomeje. Birahura nibyo navugaga. Twabonye u Rwanda rwihanganisha Isiraheli ariko mu butumwa u Rwanda rwanditse nakunzemo ko rwongeye hakantu ka de-escalation of conflict. Uburyo bashaka uburyo ari amakimbirana hoshwa. Uyu munsi rurareba ruti iyo ni support iri morali kuri Isiraheli ariko Isiraheli ntabwo ikeneye support cyane y'ibyo kurya n'iki aho ibibazo bikomeye cyane hari gushyira ibiryo ni Gaza reka abana bo tubagoboke n'imiti rwose ikindi nakunze ni ukubinyuza mu gihugu buriya kera ntabwo nari ku Rwanda na Jordania bigirana umubano mwiza ariko mu minsi yashize ngira ngo perezida w'u Rwanda Jordania iri no mu bihugu yasuye ubukiri no mu bihugu rwose kugira umunyarwanda byoroshye cyane sinzi mbubizi muri Jordania kugira umunyarwanda biroroshye rero nabikunze cyane navuga ni ko dushapo rwose hariya mu bamwampagarariye neza nk'ibisanzwe urwego rero rushinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda RIB rwashyikirije polisi y'u Burundi umuturage w'icyo gihugu witwa Jolie Bukeye neza ukekwaho kwiba za miliyoni z'amafaranga y'amarundi agatorokera mu Rwanda Yves kwiba mu Burundi ugatorokera mu Rwanda si nko kwiba mu cyumba ugatorokera muri salo nongera ubwayi mu kigunda oya njye mvuze kwiba mu cyumba ugatorokera muri salo oya ntabwo ari cyo bisobanura ntabwo ari kimwe ntabwo ari kimwe bijyana n'uko ibihugu biba bibanye bijyana n'imitekerereze y'abategetsi ibihugu kandi hari n'igihe bashobora kukwegera bakakubwira ariko ayo wibye twaryaho makibundi tukaguha n'umutekano urambye byahise binyibutsa wa mugabo wibye amabanga ya Amerika Edward Snowden mu Burusiya muri ambasade ibintu nk'ibyo bijyanye n'uko u Rwanda n'u Burundi bari mu buryo bwo kuzura umubano umaze igihe ubambye ku musaraba basa nk'aho hari amatiko n'amatati n'ubudodi bagenda bashyira ku ruhande
ibyo navuga ko impande zombi zabyungukiyemo kuko hari abantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda Burundi bwoherereje u Rwanda ndetse hari n'abandi bagiye bakora ibintu bitandukanye bihabanye no gushaka kw'amategeko cyangwa abategetsi b'u Burundi u Rwanda rukababoherereza iyi ntabwo ari geste ya mbere ibaye no kuri kesi y'amafaranga aho rwose guhungira u Burundi ukabuhungira mu Rwanda aho wabuhomeye u Rwanda mwapfa ibindi ariko ibyajemo amafaranga noneho ari likida boneka gutya ntabwo ibyo nibwira ko mwabikufa ikirenze ibyo iyo buriya umuntu iyo biri mu bintu bibi barakubwira ngo uwibijya ziba n'ikimasa sinzi ukuntu mubivuga muri bya bisarikoze ibyanyu kivole nf vole la mbf ariko iyo byageze mu bintu byiza buriya nanone uguhaye ifarini ntiyakwimirindazi bitanga icyizere ko hari ibyiza byinshi bizaza cyokoza nkabona ko muri byo hari byo bagenda baganira nk'abadiplomate bakanabirenga cyangwa bazagira ngiye bakazibukira kimwe mu bintu butegetsi bwa gitega bwakomeje kujya bupushinga kwa ruko kugira ngo ibintu binoge kubana bikomeze bigende neza cyangwa byongere bigende neza ari uko abantu bagerageje kudeta yo mu kwa kane 2015 bikekwa ko bahungiye mu Rwanda u Rwanda rwaboherereza u Burundi iyo ngingo ntabwo yigeze yumvikanwaho kandi ubona ko bageze igihe basa nk'abayirengagije mu bandi batangira kuri iyo bishobora kuba binakomeje bibera inyuma yaho itangazamakuru tutareba bigana kutazashoboka cyane kurenza gushoboka nta uciteka muri diplomasi nta uciteka ngeze ndi umudiplomate ariko uri kuvuga diplomasi ugaciteka tubigana mu kutazashoboka mvumye iritararenga amahirwe yo gushoboka rushaho kuba kuko iyo umuntu yamaze kwegzija ngo hatabaye ibi ntihabibi hatabaye ibihara bibi noneho bimwe egzija ko biba kugira ngo hagire ibiba cyangwa ntibibe n'ubundi ntibigire igikorwaho kandi ukona hari intambwe yatewe hari igihugiro tukavuga uti byanze bikunze ubanza nabya bindi bizaburira moto hanyuma rero uyu muvandimwe witwa Bukeye neza w'imyaka 30 y'amavuko mu kwezi kwa gatandatu nibwo yari yibye miliyoni 25 nibwo bikekwa ko kuko ntaragezwe imbere y'ubutabera nibwo bikekwa ko yari yibye miliyoni 25 z'amafaranga y'amarundi muri banke yitwa Bankobu yarabereye umukozi amakoro akavuga ko ubwo uyu mugabo yajyaga gushyikirizwa igihugu cye yagerageje kwiyahura birangira akomeretse mu buryo bukomeye ho birambabaje kuko yagerageje kwiyahura ko ntabwo karyoshyemo cyane nyuma yaho rero yahise avurirwa mu bitaro bya Nyamata aho yasuwe n'intumwa z'u Burundi zari zaje kumutora hanyuma birangira ashyikirijwe igihugu cye ngibyo twari mu Burundi ariko abanyamerika baba mu Rwanda nabo baburiwe ntabwo ari mu Rwanda gusa cyo kuza u Rwanda nibwira ko twa rufata by'umwihariko Amerika iraburira abaturage bayo bari hirya no hino kwigengesera bijyanye n'ibibazo isifite by'umwihariko ahantu ha rusange ahabera ibirori ahabera ibitaramo ahabera imyidagaduro kubera ko ibibazo bihari bimwe muri byo bishobora kubagiraho ingaruka mbi ubwo ibyo bikanajyana nuko ifite amakuru ko ashobora kuba ibitero byinshi by'abiyegamije amatwara akarishye y'idini ya Isilamu mu rwego rwo guhorera Palestine na Hamas ariko by'umwihariko muho itanga umuburo hakaba mu Rwanda urubuga rwa ambasade ya Amerika mu Rwanda rwanditseho uyu muburo ngira ngo abishaka muraza kurugeraho uti bitewe n'ubwiyongere bw'umwuka mubi mu bice bitandukanye by'isi hari ugushoboka ko ibitero by'iterabwoba imyigaragambyo n'ibikorwa by'urugomo ku benegihugu ba Amerika n'inyungu zayo ishami rya leta rero riragira inama benegihugu bari hanze ngo bongere ukwigengesera kubera iki u Rwanda rwajemo by'umwihariko u Rwanda ruherereye mu karere karimo umutekano muke uterwa n'imitwe yitwaje intwari ikorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ukongeraho umutwe wa ADF urwanya ubutegetsi bwa Uganda uri mu karere Rwanda ruherereyemo ukongeraho FLN mu ishyamba rya Kibira hari hakurya mu Burundi aho hose ni mu gace u Rwanda ruherereye nge ntabwo mbona umuburo wa leta zunze ubumwe za Amerika ugarukira kuri iyo mitwe gusa shatse twabivuga mu buryo bworoshye tukavuga ngo turi mu karere k'ibirunga kandi birunga birimo ibikiruka rero na karere kamaze imigihe havuga umwuka w'intambara
nkavuga umwuka w'intambara ndetse na Roni Roni yatanzwe mu nzego z'ubutasi za Amerika zatanzwe mu z'ubutasi za Uganda zatanzwe mu buro abategetsi muri aka karere barabyivugiye ndetse amanama arakomeje jundi warabibonye Tshisekedi yagiranye inama n'abajenerali anabazamura mu ntera ibyo kuvuga ibyo nkabihuza nuko muri 2022 ngira ngo ni mu kwezi kwa gatanu yego kwa gatatu hagabwe ibitero mu Kinigi meze gutyo kandi mu buryo butunguranye kwa gatanu no kwa gatatu mu bihe nk'ibyo rero abari byiza mugani kwitwara avec une précaution byumwe ariko ku muntu utametiriza tere umunyamahanga kandi bari abantu n'abantu batekereza cyane ku baturage babo kimwe no mu bintu mba natekereje navuze ni aya makuru bafite yuko ibintu bishobora kugenda nabi basi babibutse kuyasangiza ibi bihugu byo mu karere babibwire bati dufite impungenge z'uko ibyanyu byagenda gutya na gutya cyangwa ikibaraje ishinga ikibababaje na bene igihugu babo kurenza niba uko ku bibintu byaba nabi nta ruhare babifitemo bakabaye baye basangiza niko ntekereza okay origuingema wagabo herutse mu Rwanda no muri Congo i Burundi uyu mu general muri aka karere bite umugabo ndamubona nk'ufite message itariye kandi ntumwa ntiyicira arabiruka ndamubona nk'ufite ubushize ikiganiro twaragikoze none umuntu umwe arambwira muri commentaire ati umuntu afite message ya makuru aha uwo muntu rwose ari nimero ni 0788 oya yeye kuri commentaire wari ugiye guhita umuremera weekend kuko wakakanye ugeze kugatekereza ndabwo baba Faransa ko bateguye Omar Bongo ngo Omar Bongo asimbure Denis Sassou Nguesso ku buduwaye bw'abaperezida bo muri Francophonie bikagorana kabananira nubwo bari babanye neza bikangasa Nguesso akaba ari we wikomerezwa cyane kugisa nk'ubuduwaye bw'abaperezida bo mu bihugu biri Francophone ntabwo abona uyu mugabo abafaransa bari kumuteguramo ikindi kintu kubera ko aracyari umujene ntabwo ashaje cyakabiri yakoze kudeta itara na sakuje ubona ko yakiranywe yombi n'abantu hirya no hino ku isi message yaba afite iyo yose yaba ari y'abafaransa hanini birira ikiriko yaba y'abafaransa kurenza iy'abandi ahubwo nkibaza ni iyihe naho hantu bigori irajyana n'umutekano uri muri aka karere muri kubabwira ati mubwirekana akabuze kanaka cyangwa bwirekana aka ntagire so if you see ese ari kubabwira yuko bakwiriye kumwakira nawe ari uwabo uyu mugabo yagiye Brazzaville. Oya buretse. Uyu mugabo Brazzaville bivemo. Ambere agihirika ku agihirika ubutegetsi yabonanye nande. Tangira urugendo hariye. Nuhera urugendo Brazzaville gana Brazzaville si nahambere yaragiye. Nimo ndashaka kuzana aka karere kacu. Centrafrica. Sawa. Brazzaville. Sawa. Congo. Sawa. Kigali. Sawa. Bujumbura. Sawa. Ibyo bihugu hari kirimo kitabarizwa muri Afrika yo hagati se. Hana kimu. Igihugu ayobora siyo kibarizwa se. Ibihugu se nta muryango bihuriyemo. Byose se ntabwo ari ahantu Ubufaransa bufite influence, bufite n'ikiganza. Muri ibyo byose aho influence y'Ubufaransa yari yaragize ubumuga ariko akaba ibitangaza ikaza bakayunga igaki ikoroherwa biganisha ku gukirana mu Rwanda. Hari kubona ko ubwungo bayihaye rwose bugenda butwara neza kuko niyo yagize discipline mu miti neza bavuga France imwe y'imiti neza barimo ba President Emmanuel Macron Professeur Vincent Duclerc bagenda ni Duclerc simbibuka bagenda bitwara neza bitandukanye n'ibyashakwaga na ba Marie Le Pen yaba ari Le Pen umukobwa yaba na se urumva bitandukanye na Sarkozy bitandukanye na Jacques Chirac bitandukanye nabandi bitwara neza ibyo ryo byatumye u Rwanda narwo ubugungo buzana ari ukuntu mu Gisaka kera bungaga tuntu tumeze nk'utubiye bacisho nyuma yo kugukandisha wa mutiti buyenga ahizuba rirengera bariho n'imvune yawe irengera Rwanda rero rwakaraza utwo tuntu buyenga aho izuba rirengera bari naho kubana nabi birengera digri mini digri kwiyunga ni nona hano kongera gusubukura umubano ni nona hanyuma uyu mugabo ubu butumwa azanye busobanuye iki ku byo ibi bihugu bibitse munsi y'ubutaka ngiye niho mpita nirebera kubera ko Ubufaransa niba Rupita Guruma bitari gukunda bushobora gushaka gucunda imuvuno
nje ntabwo nubwo ntaramenye ubutumwa bwe neza rwose ariko mbubonamo ubutumwa bijyanye n'iby'umutekano cyane kurenza munsi y'ubutaka ko munsi y'ubutaka abafaransa mu Faransa ubushishikajwe n'umutekano w'aka karere ndeka nkwereke ntabwo ari uko bubashishikaza byo kuvuga ngo abantu nibapfa mu Faransa burahomba ariko umutekano uri gupfa noneho mu kuba wazuka mu gisa nk'agahenge cyangwa icyo bise umuzuko wawo ukaba ufitemo ikiganza bituhinduka marayika iyo amaze kugaragara nka marayika niyo washaka ukabikirura ariko ikote wambaye ari ry'intama none nabyo ndibyo munsi y'ubutaka bavugaga bigerwaho neza sibyo abafaransa ni abantu bameze nk'aho amasoko yabo yose n'amasoko muri Afrika yabangamiwe buriya dukunda kuvuga ibi byo muri Lipitagurma cyangwa se muri kariya gace ka AES zone de trois frontières tukabara nk'aho honye n'ubufaransa bwari bufite intere zabangamiye ariko Mozambique abajihadiste naho barazibangamiye induru ziravuga kandi Mozambique abafaransa bafite station totale yari yarahateye amatako irabangamirwa ifunga imiryango by'igihe kinini nujya kureba uyu munsi muri Centrafrica uruganda rwabo rwa rukorino nzoga ya mokafu Castel. Castel ni uruganda rukomeye ababa mu Bufaransa barabindusha. Wagner yageze nahirurasaho ndetse ubuye nahafunguye uruganda rw'inzoga ruhanganye narwo. Kandi Wagner nahafite ingabo ziri ku mu mabuye y'agaciro aho mu Faransa arageraniwe. Bari bafite na societe itumanaho yitwa ngiki? Ntabwo nyizi ariko ngo ntibyabura abafaransa kuko batungaza Orange. Orange no muri RDC najyaga nyibonayo cyane. Bafite ibintu byinshi baba basarura ahantu ariko wajya kureba ukabona aheshi muri no minsi harageraniwe. Chad ibibazo biri kuvuka none n'ikiyaga cyabo kiri kurushaho kugenda cyuma. Numva abahanganye na n'umuhungu wa Idris Deby Itno nabo badakomeza kugenda bagira ingufu wajya kureba ukabona za Cote d'Ivoire ntibafite icyizere cy'ahazaza niyo mpamvu bari muri Mauritania naho barabyamaga ibintu biba bimeze nabi niyo mpamvu rero message uyu muhungu abaye ayizanya ari y'ubufaransa bwa mbere yabari ya diplomasi n'umutekano kurenza kubi y'ubukungu banza babwira ati rwose pare nta kintu afitanye nabo yabyaye muri batisimu cyangwa bazabyara muri batisimu ndetse no mu bukwa azaba bari hafi rwose umubano n'usugira usagambe mu Faransa baracyafite 10 ijambo bwavuga cyane ni buri muri big 5 se nge ni gutekereza ko Macron ari igihe kizagera yaza muri Afrika bakamukubita abanyafrika ibyo ntacyo bivuze de facto ku Faransa uri muri bya bihugu bitanu buri muri UN Security Council. Baransa nabugura bubarana. Ee ndabubarana. Mu Faransa ntabwo nduvanamo. Uri ya UN Security Council igizwe n'Uburusiya, Ubushinwa na Amerika. Sibyo? Ariko abafaransa n'abongereza kuko ari umwe ari ukuboko kw'ibumoso ndakaba kw'iburyo kwa Amerika bitambabara nyine. Ariko buriya nabo hari uburyo Amerika bagira igitangaza Amerika ibatakaje suzi ngo yakongera kuvuga. Ni magirirane utazagira ngo Amerika irakomeye kuyonyi n'aba ntibayikomeza nabo barayikomeza nkabona ko yaba ariyo message bitabaye squatte metere umuntu akaba yaziteye neza ariko nubundi kaba yabitegura ibyo kuko ubufaransa nibukomeza kuhomba aya mabuye baba bakazaba kandi bizaba bibi cyane Dr. Rusane ukunda kumbwira ngo nta yindi matière première ubufaransa bufite wetswe imvura n'umuyaga ubwo gucuruza imvura n'umuyaga bizabageraho ingabo za East Africa zahawe iminsi irindwi yo kwisubiraho bitaba ibyo zigahatirwa kuva muri Congo societe civile muri Congo zikunda gukora imyigaragambyo cyane ni societe civile rero y'urubyiruko ubwo ni rucana none oya ntabwo ari ruca n'indi yo mu mujyi wa Goma mu ihuriro ngo rya muvuga za bene gihugu akanama k'urubyiruko rwo mu mujyi n'indi miryango y'abaturage bari mu muhanda mu myigaragambo yamagana ingabo za East African Community zoherejwe mu burasirazuba mu bijyanye no kubungabunga umutekano no kwirinda ko intambara yakomeza gukara M23 na FRDC ariko hari umwe mu bagabo witwa umugaba wungirije ingabo za East Africa General Emmanuel Kaputa w'umunyekongo yavuganye n'abigaragambya arabwira ati rwose ubutumwa bwanyu twabwumvise ariko izi ngabo za AES iyo zitahaba umujyi wa Goma uburi mu maboko ya M23 warafashwe nange ibyo ndabyemera ko yababwiye kandi ni umunyekongo n'umujenerali ndabyemera icyo izi ngabo zafashije abanyekongo nubwo
zitigeze zirwanye mu Ventura mu buryo budirekte nk'uko abanyekongo babyifuzaga zafashije igisirikare cya FARDC kwisuganya no kwiyubaka no kwitegura intambara by'igihe kinini kandi iyo birebye ubona ko FARDC hari impinduka zabaye nyinshi mu gisirikare hari ingufu babonye nibi bitero bamaze iminsi bagaba kuri mu Ventura uyu munsi ukabona bayivudukanye byakunze n'ubwo bivugwa ko ari support y'u Burundi ariko ntabwo ari ibintu byahozeho kuriye ntabwo ari ibintu byahozeho nta nubwo ubona ko bwa buryo basomborotsaga u Rwanda ukabona bishobora gutuma intambara ibaho mbere y'igihe ubona ko byaragabanyutse hari ibintu byiza wakishimira ubaye uri umunyekongo ukavuga uti igihugu cyacu cyagize gutya ariko nanone iyo bigana gutyo byo kuvuga ngo nokurwana umuti w'ibibazo nokurwana bitera impungenge kuko intambara ishobora kugira gutya ikagira aho abantu batatekerezaga ngayo nguko biravugwa rero ko umushuti wawe Mohamed Bazoum yafashwe agiye gutoroka gutorokeshwa umushuti yawe bivuga yuko hari indege ya kajugujugu y'igihugu mva amahanga yari hariya igomba kumujyana we n'abamutekeraga ndetse n'abamwe mu bamurindaga n'abamwe mu bagize umuryango we bigakekwa ko yagombaga ngo kuhita aca muri Nigeria ariko nta wuzi nimba yagombaga kuhaguma cyangwa yari gukomereza ahandi ese ubundi abahungu bamurekuye byagenda bite yanze gusinya ko yeguye ubundi rega kugukorera kudeta ntibihagije ugize amahirwe bakayigukorera batakwishe ubugomba no kugira ahantu basinyira uti none ubutegetsi ndaburekwa none se wa mugabo Damiba yarasinye ari he nyine yarasinye ari he ntabwo we nabanonabeshye sinabikurikiranye harya wa mugabo ndi muri Gineco na Kefa Konde yarasinye imperuka bamugaragaza kuri televiziyo bamukuyemo imyenda n'inkweto Konde yabivuyemo muri Konaka urabyibukira foto abanyafurika n'abana bibara kwimiriya none ureba nka kiriya gihungu cyo muri Guinea ni kiriya kije yakiyobora nicyo cyamurindaga nacyo Dumbuya Mamadou Dumbuya yangije shaho bakamwambura inkweto nibwo bwambere nimbonye president bamwambura inkweto ntabwo babonye banakururana ntuzaba Rohambag baba mutwara se bamusanze ameze gute Kadafi se bamukurubana ariko barabo barabakurubana Saddam se bamusanze ariko zikukwicaza hasi bakagukuramo cya president arije babimiriye ajye ubiyobora mu gihe cya ntuza cya covid hari umutipe ukora ku kinyamakuru kimwe cyandika abantu baramufashe bo mu nzego z'umutekano umbwiye ngo kuramo inkweto ahubwo yatayemba Naya mama. Atashaka. Ati mategeko hani byaha mu Rwanda nubwo nabona koze icyakunkura bimweto nibirimo. Yanga ko zivana amasa. Arabyanga. Ngere nubwo rimwe na rimwe ari ibintu mba mbona birimo ntabona icyo bigamije rimwe na rimwe nkanabibona mu buswa ariko ari mategeko asa nka yemera. Ndibuka tari na COVID mbere ya COVID yari giye rwose n'ibyuki ari uburyo nka weekend naryamaga none nkaza kubyuka nijoro akaba ari bwo nsohoka. Like asoza kazi nimba ari njye wa presence nk'amakuru sambiri ndayasoje aryama sasa nkabyuka akaba ari bwo nsohoka yego none nijyanye n'abandi bantu twe duturanye gutyo aribwo tubyutse duhura n'abantu mu nzego z'umutekano baratubwira ngo icare mwicare hasi nta kintu batubajije nta numu uragira nanahurira n'icupa turica tubasa mutwiceje kubera iki isaha murageje isaha kumva ibintu byo muri za 2019 cyangwa n'umunani isaha turajya nyine nkumva ntabwo ndi kubyumva mpitamo kugabanya abagabo kubwo amahirwe shebuja baraje cyaho da parika itamenya amenya n'undi twari mahari ubanza twari abanyamakuru babiri ko babicaje hasi mwakoze iki shano none nambaye n'ibintu by'umweru none uwo munsi imvura yanaguye ubwo ntabwo tubizi babaza ngo twe tuboje ngo bagiye ngo ariko ngo tubona ngo ntibashaka gusubiza vuba ngo tuhita tubicaza nanga kuburana nyine atubwira ati mwigendere turigendere none umwe muri bo twaramenyanye mu byukuri mwatwicaje habaye ngo ntange ntabwo mbise rero uwo ngo wabananiye cyo koza wenda nimba yarabikoze nko ku nzego zirimo abasirikare cyangwa abapolisi burya aho bishobora kumuha amahirwe nibura ariko nimba hari urwego ntajya nyinisha reka nkubwire izi nzego zabagenda ibibando CPC z'iniki irondo ry'umwuga n'ibiki niko babita bariya mu ba community policing nimba ari abantu ntajya nkinisha niyo yambwira ngo ahubwo izo nkweto atanambwiye ngo zivanemo akambwira ngo zimpena nazitware ntazimuha kubera iki none se akurituye kiriya gikoni wazamuregahe hari n'igihe nayo kukuvuza yaba nta nayo afite hari n'igihe nawe ubwe yaba nta na mituweli afite hari n'igihe nawe imibereho imu akikurituye ariko nibura nk'umusirikare cyangwa umupolisi mpamvuga ntari n'amategeko arayazaza ibyo arimo
ubushatse anamubwuti urabinkuriramo iki mu kaganya uriya ntabwo nshobora kujya impaka nawe ambwicara mba nicaye cyangwa ahubwo nkiruka cyane ko naba bifite ikosa naba ntarifite ntabwo najya impaka ibintu ni bibiri ndubaha ibyo ambwiye cyangwa ndafumyamo ibyo nama ntabwo ari nziza mu gihe umuntu ushinzwe umutekano guhagaritse ugomba guhagarara gahunda nuko ibimeze ndahagarara icara nkicara ariko namureba nasesengura biriya bikona ibyabo biyibona bisa kikurituye wamurega hese yakuvuza iki se anyways bazumu se uri gutekereza ko abantu bashobora gutorokesha bazumu ari bandi abanze kwemera yuko Chiyani ari perezida abapanze umugambi wo kwica Chiyani nabo nabandi ese ubutegetsi bwa Chiyani umuntu yavuga ko bwamaze gushinga imizi fresh ntabwo birashoboka buriya muri ibihugu byabayemo ku detari mu butegetsi nka bubiri nemera yuko bwatangiye kuzukamo gake harimo ubwo bwa mushuti wawe mama Dudumbuya ndabyemera n'uyu muhungu uherutse gukora ku detari nyuma yabo General Clotet Oligui Nguema muri Gabo ndabyemera ko imiziba yatangiye gushora aho Clotet warimo aranigendagendera ariko Burkina Faso naho mbyemeramo gake ubona Mali Burkina Faso Mali na Niger ibibazo biracyari byinshi ariko by'umwihariko ibibazo bikaba byinshi cyane muri Niger kuko niyo yaje gusoza ibyahanuwe reka dusoreze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu muvandimwe wawe witwa Joe Biden yamaze harya ubundi numba kuri payroll imwe na Biden Biden ari kuri payroll y'abakozi ba leta nge rero mba muri private sector yawe PSF yabo uri abantu bangu muri Amerika barya bati bahabwa amafaranga y'ubuntu manicanye n'umuntu ukomeye hano nuko mutabiye kuba kuri payroll imwe ku Amerika ntabwo bikugira ukomeye ahubwo kugira ukomeye nuko uba mu yo mu Rwanda uyu munsi nzaba mba muri PSF yo mu Rwanda se aya mu Rwanda nta kintu kizima ndagira ariko yirimo siko nk'umusoro ntanga muri Amerika uwo ntanga kwa wakazi muri Amerika apano ntanga ko nahashye shuru kuri mwishi kuri nzo ntanga mu Rwanda ari byo bari ntabwo ari byo kwishimira biba bikiri igisebo nibura nzishima nk'igihe nko mu Rwanda nzajya ndeba nk'umuyobozi ari gukora ibigafu nkibuka ko buri kwezi nsora nka miliyoni ebyiri ahita mvuga nti kandi haryaye mu gasenyi sayi buriya mpemba bane nkawe bivuye mu misoro yanjye kamamagara minisitiri mubwire nti buriya abayobozi bari kwitwara nabi buri muntu usura nka miliyoni 625 buriya gutanga igitekerezo ashatse ngiyewe ntanarembye nambona kwa muganga uzisorizo ntarembye uyu mbwira uti ngire mbanze nifuze biba byihutirwa mbanze wose mwahurira muri hevuriro ukanubuzanye ko kandi guhohotera umuntu anyways mwo guhohotera umuntu mwabantu mwacakiye akazi hano mba mpohoterwa Yarokari kwa gatano. Shabadi guhohoterwa rwose. Ubundi waje nsesa cyane. Ubuze gusa ndate ntanu twahuye. Ko niwe wenyine wapiburiye amafaranga asora. Ari ikiganiro nandi kumuteguraho muri Afurika. We Afurikana sindayitangira kandi abanyarwanda bameze nka ba Sadate nandi nzabakoraho muri Afurika. Kuri 2023 harageze sawa. Neshatu ndatangira Afurikana ndabanyitangira rwose. 2023 hageze rwose. Ya ni ikiganiro kizakigaruka ku mateka imibereho n'ubuzima na inspiration abanyafrika baguha abanyafrika gusa kongera habirabura wherever bari ariko babirabura yego Amerika twari tugezeho rero ngo ntizemera ko Israel na Ukraine bitsindwe intambara birimo kurwana ni President Joe Biden wabivuze yarari imbere y'inteko ashatse yavuga ko atazemera gutsindirwa muri Israel na Ukraine kuko hariya ziriya ntambara zose ni uzishoza nawe uziri inyuma ishyakabiri nyine ni nawe uzitsindwa Israel itsinzwe abatsinzwe Amerika Ukraine itsinzwe abatsinzwe Amerika kandi Ukraine ho nabikubwira iya ntambara igitangira ndakubwira Amerika iritangije ariko ntizayitsinda iyo ntishoboka no mu ntambara icyakoreshwa cyose Amerika ntizatsindiriya ntambara yo muri Ukraine. Erega buriya abantu benshi bakunda kubyitiranya rimwe twanabivuga ukabona abasivile bagenzi bacu banze kubyumva kurwana intambara n'igihugu mutari muri proximities imwe mutegeranye biri mu ntambara za mbere zigora ingufu zose watunga. Buryo umuturanyi muhana umupaka mwabyigana gatuzu ukamusiga ibyunzwe. Ariko kuvuga ngo twashwanye na Congo Brazzaville ntibikunda reka duce hejuru ya Congo Kinshasa. Tujye kugaba ibitero muri Brazzaville cyangwa tuzenguruke Uganda tujye Central Africa
None usante d'Afrique dutizinzira tujye kugaba ibitero muri Brazzaville. Ntabwo biba byo. Ni nayo mpamvu rero abantu batajya basobanukirwa ko Amerika nta ntambara igitsinda. Buri gihe irwanya intambara zakura. Buri Amerika intambara yashobora irwanye na Canada, iyo nayemera. Irwanye na Cuba. Za Mexique ziriya. Iyo nabyo. Iruhande rwayo. Ariko izi zo kujya gutega mu gihe kurwana muri Afghanistan. Abantu ako kantu bagasobanukirwa. Ukoresheje ibirindiro bya kure. Rafo izava kure izagira iki uko waba ufite ingufu zose biragoye ibyo birwanya inyeshyamba nazo zitari zidafite ingufu ariko ntabwo birwanya igihugu ive uyu munsi intambara igeze ku munsi wa 12 na gatatu na gatatu yatangiye ku itariki 7 zo kwezi kwa 10 munsi 23 bimeze bite uyu munsi nibwo navuga ngo niwo munsi uteye ubwoba kuri iyi ntambara kubera yuko uyu munsi nibwo Hezbollah yatangaje mu buryo bw'ofisiyeri ko igomba kwinjira mu ntambara kandi ikinjira ku ruhande rwa Hamas uyu munsi nibwo Netanyahu yavuze bidasubira inyuma ko ingabo za Israel zigomba gutangira ground attacks cyangwa se ibitero byo ku butaka muri muri Gaza ndetse n'intwaro zegerezwa umupaka yego numunsi bona babayeho mu ntambara kubera iki hari ibyo isanzwe yo na Israel babana nabi ariko akabaho na creativity ejondi bamaze gukoza nyonka kabiri buri Hezbollah na Israel abwo ibitangaza makuru byo mu burengerazuba bw'isi ntabwo bikunda kubitangaza cyane ndetse n'uyu munsi ubu nkubwira Hezbollah yisha abasirikare bane ba Israel rero uko tubona ko ari ibintu Israel ariko nayo irashaka kuza muri Gaza byanze bikunze cyane cyane kuko Israel kandi kuza ukabona bimeze nko kutagirira impuhwe bari abantu bashimuzwe ni nkuko uyu munsi ni ya nkuru abantu bajya bavuga abatemera Imana bakunda kuvuga bati inkuru y'Imana imeze nk'umugabo wari umunyembaraga igisambo kiraza kimutera mu cyumba bararwana baragigagurana baragigagurana agisunikira hanze kita cyinjira mu cyumba cy'ubu kirimo umugore n'abana arangije arakinga arangije arababwira ati batari ko papa mutware w'urugo turapfuye turashize igisambo kija ati nta kibazo ni mupfe mufite ijuru tuzahurira mu ijuru ntari bimuzansangayo rero bimeze nk'ibi ngibi Israel ifite abantu bayo 200 ngira ngo ejo nakubwaga ko asigaye 199 bashimuswe na Hamas igiye gutangiza ground attacks abo bantu bari kumwe na Hamas mu buvumo bwayo no mu ndake ugiye kuzana ngo ugiye gutangiza none ibitero byo kubutaka kandi ugiye kubitangiza bimwe yavugaga ngo abantu ntibahungira bibona ko abantu barayisuzugwe hahunze bamwe abandi baranga none n'impamvu zituma Hamas idahunga ziri kugenda ziyongera imfashanyo zatangiye kuza nta kibazo cy'inzara uzabakangisha nta kibiryo n'imiti bayo n'imiti Israel rero yabire no gushyira ibyago mwabari abaturage Israel irashaka kwinjira gute kandi abahanga yamaze kwemeranya ko abantu bo muri Gaza arabo gutabarwa no gutabara muri food aid imiti n'ibiki ariko Amerika irashyigikiye ko Hamas igomba kurimba erega ive naho bihera abantu batangiye kugutabara baguye ibyo kurya ni nko kugwara amforti ongera imbaraga ashaka kugira ngo kuvuga ngo ni nko kurekonesa bimwe twavugaga yuko Gaza yose atari Hamas rero gufata Gaza yose ukayifungira ubuzima ngo no kubera Hamas nta bugome burenze ubwo none se Irani ni isanga muri iyi ntambara ntabwo bwaba ari ubwa mbere barwanye intambara izaguka niyaguka yagukiremo n'ibindi bihugu itangira inarangira nakubwiye ngo ino ntambara izarangira vuba ariko izaza nyuma yayo n'izaba ari simusika nge ntabwo abavuga ngo izaza nyuma ubwo izaba ari yande nande yo nubundi izaba ari yababanda ariko bashobora kuziyongera umubare w'abayirwana ushobora kuziyongera n'impamvu zituma bamwe barwana zizahinduka Perezida Joe Biden araka miliyari 100 zo kujyana mu ntambara z'amadorari akayasaranganya na Ukraine na Ukraine yo rero ejo bundi Zelensky yari no gutaka avuga ati inkunga yaragabanyutse twe twifite ibibazo Uburusiya buradufatiranya n'itumba ibitubaho Imana izabibabaza ese abantu ntibarabona uburyo Amerika ari ikibazo ku isi baragutera amabuye nakoreye mu boss w'umunyamerika uramwe shufu yarambwiraga ati kiriya gihugu ni satani genda yari umunyamerika fe ubu ngubu uri bwona nyuma y'imyaka 18 ubwo ntangiye kubibona shufu n'undi bamwita Ndede ni Peter Ndede umuntu waje mu Rwanda aje kuba umwavoka wa Ingabire Victoire. Eh wa undi waje fyi mu rukiko fyi ahita agenda. Muri gereza fyi undi we na shufu yanyeretse ko abanyamerika biyumva nk'abantu barenze abandi. Ubwo shufu yabaga mu Rwanda
yumva aremereye nk'umukuru w'igihugu cyangwa amwungirije mugani wa wa muhanzi wavuze yuko ari vice president. Shufu nuriya mugabo bamwitaga Peter Elinda. Ariko shufu ibintu yambwiraga ubu nibwo maze kubibona. Yajyaga akunda kumbwira ngo Amerika ibishaka kwigira umupolisi w'isi. Bayibyo byo biraza. Simbibone. Ubu ngubu nibwo ndi kubibona. Ubira kijya muri Taiwan nibyanga. Reka dutegereze turebe. Muramukiye mugira ibihe byiza. Nari Jean de Dieu Karine Jabo. Dive nkuye mu rugendo ntimugire umujinya kandi ntimugakare. Tuno umwanya w'ikiganiro cy'isesengura makuru turagaruka ku makuru yavuzwe none. Kongo rero ibyo ngibyo nibwira ko ihita ibona itikarita zacu twasicanze neza wa mwenda wera wa u Rwanda twawe. Izo controversies urimo kuvuga ku gusubirana nyuma ingabo z'u Burusiya. Cyukuri urebye agatuza ka Ukraine n'ubwo washyiramo NATO ugashyiramo n'iki n'iki. Kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kuri Primo Media Rwanda.